Guys, niba utazi cryptocurrency cyangwa se amafaranga adafatika y'ikoranabuhanga uburyo akora ndetse n'uburyo akorwa ndetse ibyo bikaza kugufasha kuba wasobanukirwa neza uburyo bwiza wakoresha ugakorera amafaranga kuri internet ukumva nyine cryptocurrency kuko ngiye kuyigusobanurira nkubwire uburyo amafaranga muri cryptocurrency akorwa ku ibyo nyine biragufasha kuba wasobanukirwa cryptocurrency ukazasobanukirwa ko gukorera amafaranga kuri internet cyane muri cryptocurrency bishoboka ndaguha urugero kuri dogs airdrop iyi ni airdrop twakoze hanyuma uri kubona ko njye nakiriye coin zanjye kuri Binance iyi ni airdrop twakoze dukora ibikorwa bitandukanye tuba followinga ku mbuga nkoranyambaga tugakora daily check-in tugatumira abantu bakaduha izi coin hanyuma ibi bigahura n'uburyo amafaranga asanzwe nyine akora ubundi mu byukuri ari amafaranga y'inote ni ibipapuro bisanzwe uretse ko nyine abantu baba baremeranyijwe ko wenda inote ya bitanu ifite agaciro runaka igihumbi ikagira agaciro runaka ariko bira ni ibipapuro bisanzwe nk'uko n'iyi ngiyi ari imibare iyi nayo ni imibare isanzwe ariko imibare ifite agaciro iyi mibare rero cyangwa se coin zigira agaciro gute iyo umuntu azanye coin nuko abafite amafaranga akavuga ati abantu bagiye kumayininga coin runaka hano wenda kuri dogs batanze coin miliyoni 550 ubwo nizo coin bakoze hanyuma bazitanga mu baturage ari bonje nawe baraziduha hanyuma kugira agaciro nuko bazafata amafaranga bakayaduha izi coin tukazibasubiza cyangwa se abandi bantu bagafata amafaranga yabo bakayaduha tukazibaha ni gutya rero bakora crypto ni gutya amafaranga y'ikoranabuhanga bayakora ngira ngo mu byukuri impamvu yajeho harimo nuko bashakaga gukemura ikibazo cy'uko amafaranga bayakora uko bishakiye ariko hano muri cryptocurrency n'izi coin wenda za dogs niba baratanze toto sapri cyangwa se coin miliyoni 550 na kundi kuntu ushobora kuba wakora izindi coin za dog nyine ngo zijyane mu isoko ahubwo uburyo zizamuka mu gaciro nuko abantu bazigura cyane ku buryo wenda niba iyi coin imwe ya dog yaguraga idolari rimwe cyangwa amasenti 50 abantu bagenda bayishaka ku isoko bayigura hari igihe ushobora gusanga dog imwe igura nk'amadolari 10 ni gutyo mu byukuri ziyongera nago bakora izindi ngo bazishyire mu bantu ahubwo uko zishakishwa mu bantu niko value igenda izamuka ngira ngo rero mu byukuri aka karaka video gatoya nkoze kugira ngo ngusobanure neza uburyo wasobanukirwa n'imikorere ya coin cyangwa se cryptocurrency muri rusange ni gutya amafaranga y'ikoranabuhanga akorwa niyo mpamvu nyine gukorera amafaranga kuri internet bishoboka nk'ubu izi coin zanjye ku munsi w'ejo cyangwa ejo bundi nzakwereka agaciro zizaba zifite mu mafaranga ariko nyine birumvikana n'inyenera amafaranga nzazitanga nanjye nshobora kuzongera nkazikenera natanga amafaranga bakazima ni gutya rero bakora coin cyangwa se mu by'umwihariko cryptocurrency ni gutya imeze niba ushaka gusobanukirwa byinshi birenzeho cyane ushaka gukorera amafaranga kuri internet nta gishoro kanda kuri subscribe iyi video uyihe like duhure mu biganiro bikurikiyeho ciao ciao bye bye.